wakwishima bipfa ntabwo bibaho ntawishima bipfa yishima bizutse ntabwo wakishima ntawishima bipfubye yishima bipfubuye ntawakwishima n'ibyapfuye ibyakunda isi rero n'abakristo barashaka umunezero w'intambara batarwaye urashira akaguru kamwe mu gakiza akandi ukagashira hanze va hanze uze mu gakiza va hanze uze mu gakiza maze uvoma ibyishimo mu mariba y'agakiza icya kabiri wihagarara hanze ngo uze kuvoma mu gakiza ubwo muri hanze ngo uravoma mu gakiza icyo ciciri nibo benshi umusumwe nzawinjira abazajya muri icyo gihugu basaba bambaye imyenda yera abiciwe ikamba ry'izahabu umusumwe nzawinjira abazajya muri icyo gihugu. Gusengerwa umurongo w'ivugabutumwa. Nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kura hatagera ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umusumwe nzawinjiramo. Haleluya niko mvuza impundu, haleluya njijira mu murwa, haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo. Haleluya haleluya niko mvuza impundu, haleluya njijira mu murwa, haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo. Abazajya muri icyo gihugu basaba bambaye imyenda yera abiciwe ikamba ry'izahabu umusumwe nzawinjiramo. Abazajya muri icyo gihugu basaba bambaye imyenda yera abiciwe ikamba ry'izahabu umusumwe nzawinjiramo. Haleluya haleluya nuzuye ibyishimo, haleluya nzijira mu murwa, haleluya ndi hafi kujyayo umusumwe nzawinjiramo. Imana ishimwe udafashwa tukamara igihe twari dutangiye gufashwa ariko nta kundi ni amakuru y'umurwa n'umunezero wo mu murwa n'umunezero w'umurwa. yego bakunzi bagusengerwa tunagarutse hamwe na Pastor Munezero. Murabizi ko dukunda natwe turamukunda, dushimiye Imana ko kongeye kumubona amaze iminsi atambutse ijambo ry'Imana kandi abantu b'Imana barafashwa. Nzi neza ko uri kugenda ufasha imitima y'abantu benshi, hanyuma nabo bazaguhamagare babikwereke. nako karafasha. Oya ntari biryaho bariya ni abana beza. Yego turakwakira Pastor Munezero, Imana ibahereza umugisha. Tugiye ku ijambo ry'Imana. Yego ijambo ry'Imana tugiye kumazemo iminsi wumva twaganira. Yego hari maze hagihe ngo aho ufite ibintu biba bimaze umuntu mw'isi bikugendamo biri kugenda bitembera bigatembera ariko kajya yibaza icyerekezo ntukibone. Yego hanyuma tugiye gusenga Imana, tugahita dufasha tugahita tugenda tudasenzeye uru rugendo. Yego Mana tugushimiye imbaraga zawe zikomeye, tugushimiye mugamba wa mwiza, tugushimiye
imirimo yawe itangaje tugushimiye ko warinze Pastor Munezero tugushimiye ko natwe waturinze wagucyubahira ushimwe imbaraga zawe zirakomeye imbaraga zawe zirahambaye tugushimiye ko abanye natwe tugushimiye ko wamurinze ahakora umurimo wawe aho wamushize tugushimiye ko wamurindiye natwe tugushimiye ko uturindiye mwami muri umurimo twemere Kristo abantu badukurikiye abantu bazumva ikiganiro abantu bazumvira ijambo ry'Imana bazahemurwe naryo iri jambo rizubaka imitima y'abantu benshi iri jambo rizabohore umwuka wera akore muri iri jambo ukize indwara lepala shagre uhindura amateka urema amashimwe akomeye ubwiza bw'Imana buganze tuguhaye ikaze mwami wowe natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ibahereze umugisha wadusomera ko gatsima umaranye iminsi maze iminsi numva yego ijambo rifasha cyane yego ubundi ijambo rikumfasha shaka umupasiteri w'inaribonye tukariganiraho nibwo mfashwa nibwo ndushaho gufashwa hari n'igihe abatari naribonye ariko akaba ari inshuti yawe cyangwa se inshuti yanjye yego oya byose burya byose birimo Yesu aba yadushoboye aba yabashoboje yego mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 12 yego ku murongo waho wa 2 yego nawe nshaka ko tuza kuganiraho avuga ngo iki haraba ngo dore Imana niyo gakiza kanje yego nzajya mwiringira ne gutinya kuko Uwiteka Yehova yego ari we mbaraga zanje n'indirimbo yanjye yego agahinduka agakiza kanje yego ku murongo wa 3 yego nicyo gituma naho ari kufasha naho nicyo gituma yego muzavomana yego ibyishimo karibu umwuka mu mariba y'agakiza nicyo gituma muzavomana ibyishimo mu mariba y'agakiza aha rero Zaburi ya 4 iyi Zaburi ya 4 umurongo wa 7 haravuga ngo hariho benshi babaza bati ninde uzatwereka ibitunezeza ninde 8 hakavuga ngo ushira ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino manishi ushira ibyishimo mu mutima wanjye biruta iby'igihe imyaka yarumbutse urumva uyu arashaka ibyishimo ariko bitava mu burumbuke bw'ibiri ku isi ashaka ibyishimo ashizwemo n'Imana kuko hasi haravuga ngo ninde uzatwereka ibitunezeza ninde se n'umuntu aha bishatse kuvuga ko mu isi ngo hariho benshi bari kuzerera mu isi bashaka uwabanezeza n'uwabereka ibimunezeza ni benshi ariko umwanditsi wa Zaburi we si kwavuze waravuze ngo kugira ngo nishime nshaka ibintu bibiri kuvoma ibyishimo mu mariba y'agakiza kuvoma ariko urabizi kuvoma ibyishimo mu mariba y'agakiza si yego ariko kandi ibyo byishimo bikaruta ibyo abejeje amasaka n'abanyweye vino kandi uzi ukuntu abantu banyweye vino baba bahaze ariko aravuga ibyishimo biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka ibyo abanyweye n'ibyishimo birenze abaheze abahaze wari wabona umuntu ugeze mu myaka ye yareze uko yishima uyu mwanditsi aravuze ngo murushe ibyishimo murushe Mana ishimwe agera ahavuga ngo kubwa ngo na vino wari wabona abantu bahaze vino ukuntu baba bavuga ariko aravuga ngo ndashaka ibyishimo biruta n'ibyo wanyweye vino
turemera ibyishimo uyu nawe akavuga ati rero benshi bafite aho bavoma ibyishimo haleluya Imana ishimwe ibyishimo byabo bahimba abantu benshi ubu banezerewe bafite aho babivomye abantu benshi banezerewe bafite aho bavomye ibyishimo bafite ahantu babivoma nigeze njya kuvoma ibyishimo kuri stade birampira wajya kuri stade njya kuri stade maze ndeba umupira icyo gihe njyayo maze ikipe nkunda iratsinda maze nkavoma ibyishimo wavoma ibyishimo urumva yeze mu rugo turaburara bishiriraho uyu waravuze ngo akeneye ibyishimo n'igihe atariye urakoze Mana ishimwe akeneye ibyishimo unshiremo ibyishimo n'ibyishimo bimurimo ni iyo bikurimo biba bigutuyemo si ibiza wejeje ahubwo ni ibiza 108 yaravuze ngo nge ndi umukristo icyo ni ikintu kinyibagiza byose ntibishoboka hari akantu ngiye kukubwira ntibishoboka ko ugira ibyishimo igihe udahura n'intambara kuko ibyishimo bivugwa muri Bibiliya ni ibyifuzo by'utsinze nkunda kumva amakuru y'umurwa uyu nuwatsinze urugamba azagera mw'uwo murwa aha rero uzareba batubanjiriye Daniel yishimye ryari yishimye avuye mu rwobo rw'intare yishimye atarajyayo yishimye avuyeyo ibyo byishimo abivoma mu gakiza kamukijije intare imbaraga bonyezimu repa kamukijije intare umuntu akiratsinze ntawe ukiratsindwa kankubwira kandi umuntu akiratsinze umuntu yishima atsinze ntawishima atsindwa ubu usenga ubwire ngo ntushobora gusengera umuntu ngo yishime kandi ahorana gutsindwa ntibishoboka umuntu yishima atsinze kuki basadura bishimye ryari bavuye mu itanura ry'umuriro niko bishimye kuko bavomye ibyishimo mu mariba y'agakiza kabakijije umuriro niwe gakiza kacu ibyishimo mu gakiza kabakijije umuriro ako gakiza Imana bari bavoma mu ibyishimo Dawidi yishimye cyane Abisirayeli bishimye cyane batsinze Farawo bambutse inyanja Miriyamu araririmba ese wari uragira ngo n'abafarawo baririmbe batsinzwe se ntago baririmba kuki Miriyamu atari yararirimbye nta byishimo yari akiri mu nsinzwi mu buretwa yarakibabaye isi yishima yakwishima ivomye ibyishimo mu mariba y'agakiza kabakijije urugamba Mana nishimwe Sara yishimye ryari atsinze urugamba kwihangana ahetse Isaka yarambuye ibiganza arishimye aravuga ati mu mariba y'agakiza mvomye mu ibyishimo bizanywe nuko nkijijwe ubugumba bwari muzengesha hari ibintu bita kwinezeza ni ukwishima kandi watsinzwe kandi umwanzi yagutsinzwe ukinezeza ntacyo bitwaye ngo n'ubutari ubu bwarakeye Hana yishimye ibyishimo bya Hana birava kuki birava ku nsinzi
y'agakiza avomye ibyishimo mu mariba ntabwo yabivomye no mu rusengero ahubwo yabivomye mu byakorewe mu rusengero ari ingumba abantu bamubwira ngo yarasinze ariko aravuga ati Uwiteka niwe gakiza kanjye shimwa mwami igihe ahetse Samweli aravuga ngo nimushimire Uwiteka uwari ingumba ubarahetse abacu aba batubanjirije muri ibyo aravuga ngo birashoboka ko twanezewe mu bintu byose mu byago n'amakuba niko umukristo w'ukuri umukristo w'ukuri anezerwa atsinze ayishimishwa n'intsinzi ariko menya utari mu byumva neza kubyumva uri kwivuga neza nk'uko byumva wakwishima bipfa ntawishima bipfa yishima bizutse ntawishima bipfubye yishima bipfubuye ntawakwishimana ibyapfubye ibyakunda isi rero n'abakristo barashaka umunezero w'intambara batarwanye kandi twebwe tuvana umunezero ku rugamba dutabarutse urugamba muri ibyo yaravuze ngo abazaba batsinze urugamba bazabana na Yesu akaramata urumva nkunda kumva amakuru y'umurwa ahatagera izuba Haleluya ndagushidikanya mwijuru hari umunezero nta n'umubabaro uba mwijuru nirigiye kuzagerayo urumva uyu ibi byishimo afite ikintu cya mbere n'amakuru afite ni masi y'Afrika ikintu cya mbere nkubwira gituma umuntu yishima ni insinzi ku rugamba ntawishima ahunga ntawishima atsinda murwanye satani na buriya abakristo uwabaha gutsinda bakwishima kurusha icya kabiri kinezeza umugenzi rero niki kiri mu yindi ndirimbo ngo mbonye yuko imibabaro yose itagereranywa n'ubwiza tuzahabwa ibi byishimo ni ibiterwa n'ibyo uzahabwa ugeze mu ijuru Haleluya yego Abisirayeli banezerwaga na Kanani bataraturamo umukristo uzashobora kwishima uzashobora kwishima n'uwiringiye ibyazahabwa mu ijuru akicara avuga ati nubwo bidakunze ariko mu ijuru Haleluya tuzishima yego akavuga ati nubwo ntambaye ariko nzahabwa n'umwambaro yego urumva arishima umukristo nyakuri anezezwa n'ibyo azahabwa kenima anezezwa n'aho ataragera akahagirira amatsiko akishima nk'uwagezeyo kandi ataragerayo ngibyo ibyishimo byo mu gakiza yihanganye akihangana akageza imperuka ngo azakizwa Imana ishimwe niki cyatumaga Dawidi yishima yarebaga imbere akabona se na nyina bazamureka ariko akanandika ngo ubwo data na mama bazandeka Uwiteka azagira ute azantarura akandika ngo sinzapfa nzarama yabaga afite amakuru ko iyo intambara irimo atari yo kumuhitana vuba umukristo nyakuri anezezwa n'amakuru afite ubu ngubwiye ngo turahaguruka aha uraja i Kanombe baguhereze vewiti wagendana umunezero kuko ufite amakuru y'ibyo urahawe wagenda uguruka kuko ufite amakuru usimbuka amakuru urumva amakuru abakristo buriya impamvu ubona abakristo batishima biterwa n'amakuru bafite kandi amakuru abenshi bafite ndayazi nibaraduhitana nibaraduhinarika nibaraduteza amahembe nibaraducukurira n'inzara iratwica n'ibyo gusa bameze nk'inyoni yaritse ku nzira iyo utagira biragoye kugira ngo wishime utagira amakuru y'ibyiza niki cyatumye Stefano yishima kandi bamutera amabuye
yari afite amakuru yaravuze ngo haleluya yaravuze ngo dotika ngo mbonye ijuru rikingu mbona ururembo mbona umwana w'inda haleluya ahagaze iburyo ari wowe ubabonye warira n'ubu kutwicaye ugiye kubona ukabona ijuru rikinguye ukabona Imana aho yicaye ukabona Yesu aho ari ukabona abamarayika bari kuvuga bati Mana urera ikigerazo igeze ufite cyakunesha se wavuga uti ndahishiwe arakandi ukandyohe ibyo umuntu ahishiwe bituma ahishura ibyishimo afite Imana ishimwe kuko abavuze ngo nubwo ugasubiremo ibyo umuntu ahishiwe ubu uyu munezero bituma ahishura si uwo mvomye aha gusa nzi ibindi hari ibindi biri inyuma yacu Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ubu bwirengikiko igituma abakristo bacu batishima ndeba wewe ntabwo bafite kompletema icyangombwa cy'ibyo bahishiwe ni kuki Stefano yavuze ngo ntubabareho icyaha yari afite amakuru ko arajya mu ijuru rero ya amen shimwa mwana himbaza ntiyarebaga umwabaro wako kandi ni ekada yarebaga amakuru nico gituma tuzavoma ibyishimo mu mariba y'agakiza Imana idufitiye Mose yavuze ngo iki ngo mutuze mwihagarare murebe iki agakiza Uwiteka ari bubazanire abanyegiputa mwabonye ntimuzongera kubabona ukundi ni kuki Abisirayeli bariraga ngo nta mva zari mu Egiputa ariko Mose we akaja mu mwuka akavuga ngo nimutuze yari afite amakuru y'ibyahishiwe ko abanyegiputa barashira guhagararana n'umwanzi uzi ko atarageza saa 12 uzi ko ataragera saa 12 kandi wari inyuma ari guhinda n'amagare no Mose yego ako kantu nagasubiramo Mose icyatumaga yishima yari yaravomye ibyishimo mu mariba y'agakiza Uwiteka ari bubazanire yari afite amakuru abantu mufite amakuru mudukurikiye umuntu usenga amakuru bafite ndayazi ni impanukira gutsinda hariya buriyi impamvu ubona umuntu atwaye Prado ariko ari kurira ni amakuru aba afite makuru mabi hari igihe aba avuye imuhira hari amakuru mabi ariko umuntu ufite iyo Imana imubwira ngo nzakongera n'indi byanze bikunze mu nzira agenda ni fier avuga ati ubwo umwami umunezero Mose yari afite yawuvomye he ko imbere hari inyanja yawuvomye mu gakiza mu makuru mbere yuko ukira habanza amakuru kandi na mbere yuko upfa habanza amakuru nta rupfu rutagira amakuru nta n'amahoro atagira amakuru nta n'ibyishimo bitagira amakuru ushobora kutayagira ariko ndi gushimira Kristo uyu yaravuze ngo abazajya muri icyo gihugu baza bambaye imyenda yera urumva amakuru afite kuki yambaye imyenda yera afite amakuru ntari kureba ubuzima arimo arebyeyo ari kureba uyu muntu yayiririmbiye mu isi aravuga ngo nta mubabaro uzabayo yabibwiwe nande ko ataragerayo yari afite amakuru babarira niki cyatumye bahanurira Ezekiya ngo urarwaye ntuzakira uzapfa akanakomeza guhatiriza yari afite amakuru kwiyidusenga ihindura ifite agakiza
Gakiza n'ibyari gupfa uwo barakubwira ngo urapfa ugategura amasengesho afite amakuru avoma afite agakiza kamuha amakuru ko ni nyuma y'ubuhanuzi bubi haza ubuhanuzi bwiza. Abakristo bakino gihe bakeneye amakuru abatera ibyishimo kubw'ubwiza bazahabwa nubwo ntabwo bahawe. Niki cyatumye Karebu ahatiriza? Yari afite amakuru yakuye Kadeshi y'Ibarunaya ko azahabwa i Heburoni. Ayo makuru afite ayo yavomye, nicyo gituma tuzavoma ibyishimo mu mariba y'agakiza. Naho tuvoma ibyishimo, bamwe bavoma ahandi. Hari abavoma ibyishimo kuri pisine. Sinyigaya ibyo birarangiye, sinyigaya, ariko ibyishimo byo kuri pisine birarangiye. Ni wahandi uyivamo umubabaro ukagutegereza, kuko ntiwatura muri pisine. Ntiwayituka. Hari abavoma ibyishimo muri hoteli, ariko ntabwo aba ari iwawe. Si wawe, ubu narataha muri geto. Hari umuntu uri muri geto akaja muri hoteli hejuru ngo nagiye kunezeza. Urarara yose unarataha, urataha. Ariko ibyishimo byo mu gakiza nibyo turarana, nibyo twirigwaho, nibyo turamukana, nibyo turyamana, nibyo dusinzirana. Turabigendana. Niki cyatumye Yohana nezerwa? Ni ibyishimo yavomye mu mariba y'agakiza. 1:10 haravuga ngo ku munsi w'umwami narindiye mu mwuka, inyuma yanje numva ijwi rivuga ngo icyo ubona ucyandike. Kubwira rero kuba uri ku kirwa Patimo ukumva komisiyo y'ijuru ishinzwe amakuru irahagusanze guhaye amakuru. Uzareba abantu bari muri gereza, iyo umukuru w'igihugu ahabasanze baravuga bati uyu munsi hari imbabazi z'umukuru w'igihugu. Apfa kukumva gusa, arebati kade bosia, apfa kukumva, akumva gato gusa. Aravuga ngo ibyaha byanje ntacyo bitwaye ubwo umukuru w'igihugu atanze imbabazi. Nda abaci Karema Imana ikuremera ibyishimo, ibyishimo mu mariba y'agakiza, akuremera ibyishimo, kuremere. Iyo avuze rero ntabwo abaciye urubanza bagaruka. Nta muntu ujurira hejuru y'imbabazi z'umukuru w'igihugu. Ntawe ujurira. Uko niko tuvuga imbabazi Imana iduhaye. Nta bujurire buhaba. Ntabwo tuzavoma ibyishimo mu mariba y'agakiza. Uduha ibyishimo mu mitima biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka. Yari abitewe nuko hari abavoma ibyishimo mu masaka bejeje. Yari abitewe nuko iwabo hari abavoma ibyishimo muri vino banyweye. Yari abitewe nuko hari abavoma ibyishimo mu biryo bariye, asanga ibyo birashira. Yari abitewe ko hari abavoma ibyishimo mu biro, ariko asanga ibiro barabisiga. Ariko abona agakiza ni ikintu genda kitarangira. Tuzavoma ibyishimo mu mariba y'agakiza. Umukristo niki gituma abanyamasengesho binjira mu rusengero bakanasohoka bigunze? Ni ibyishimo bavoma mu makorari no mu nanga, ariko si iby'Imana iba yashize muri bo. Ari barimo basohoka. Ndaguha urugero. Ubu nshobora kureba iyi agenda nkishima, ariko ubu ni amaso yishimye, ntago ari umutima. Kuko ubu kumpumye ntabwo ndi kureba ukwisi, umunezero urahita ugenda. Ariko ibyishimo byo mu gakiza niyo utareba
n'ibiri mu nyama ushyira ibyishimo mu biri mutima mu maraso mbonye yuko imibabaro y'iki gihe itagereranywa n'emasiya n'ubwiza tuzahabwa aravuga ngo baranyimye ariko nzahabwa abakristo bacu dukenya amakuru atuma twishima twaburaye kuko muri uko kuburara tuzi icyo duhishe hari igihishemo dukenya amakuru atuma wishima ubabaye imibabaro yanjye yose nikwa yizi ukaba ahindura ukeneye amakuru atuma wishima bari kwangura ingumba witegura kuzabyara kuko uzi icyo uhishiwe reka rimasi ukeneye amakuru atuma wishima kuzaba mu bukode n'ukuri gukodesha kuko hari agakiza uwiteka ari bukuzanire basifakiya nkwiriye kunezezwa n'agakiza uwiteka ari bunzanire nubwo atakazanye ariko azakazana tuzavoma ibyishimo mu mariba y'agakiza uwiteka atuzaniye ibyishimo mushumba impamvu yo kwishima mfite ubwoba ko utabyumvishe neza ubundi mu banyabwenge ntawe unezezwa n'ibyo ariye anezezwa n'ibyo azarya ibyo ariye biba birangiye ariko ibyo uzarya ntagasha ibyo wariye ntagashaje mu nzira njyabukene rero unezezwa n'ibishaje mu nzira njyabukire unezezwa n'ibisha ndamaranira kugera ku cyo uwiteka agize ute ambikiye amfitiye byinshi urumva uyu muririmbyi yaririmbye bamubwira ngo ariko nkawe usenga icyo arababwira ati ni mugaye ibyo mfite ariko ntimuzi ibyo mfite ibyo afitiye ni byinshi mu kiganza harimo byiza harimo ibyiza gusa ndishimye cyane kumenyesha abanyarwanda n'abanyamahanga banyumva ko hari ibyishimo bataragerayo niriva mu mariba y'agakiza ubwo ndarukiye abantu bose gushakisha iriba ryitwa agakiza abaririmbyi abashumba bavomye abubaha imana abanyamasengesho iyo udakijijwe no ku ruhimbi ntiwishima wapi tugiye gusaba mushumba adusengere icyambere yego ni ibintu bitatu yego icyambere ukeneye ibyishimo ariko ntukijijwe Yesu aguha agakiza uzavomamo ibyishimo aho hatindi kuko gushaka amazi utagira iriba biragoye habanza iriba kuba ufite inyota yo kuvoma ariko utagira aho uravoma ni ikibazo ni nko gutwara imodoka igashira esanse utari kuri sitasiyo unasubira he kuri sitasiyo ukaja kunywesha none abantu bafite icyaka cyo kugira ibyishimo ariko ntibagira aho babivoma bazabivoma he kandi ibyishimo byaho birashira nitugumane niyo mpamvu ubusize nabaganirije ngo niba uwiteka ari mu ruhande rwawe ikintu cya mbere aguha ni agakiza ugera ariko kandi n'agakiza nkumvishe mu buryo bwinshi mureba agakiza uwiteka ari bubaze benshi barabaza ngo ninde uzatwereka ibitunezeza ni uwiteka niwe wenyine na mama ntiyakwereka ibikunezeza niyo mpamvu aguhe kuri ahubwo iyo urize cyane naho arakubita na muganga yakuvura ariko ibikunezeza ubihabwa n'Imana mu ijuru hari Imana itubwiye ko ibyishimo bidasaza biri mu mariba y'agakiza icya kabiri rero
itubujije guhagarara mu gakiza ngo tuvome ibyishimo hanze. numara kumwemera nk'umukiza wawe uhamye mu bandi ibyo yagukoreye urashira akaguru kamwe mu gakiza akandi ukagashira hanze. Va hanze uze mu gakiza va hanze uze mu gakiza maze uvome ibyishimo mu mariba y'agakiza. icya kabiri wihagarara hanze ngo uze kuvoma mu gakiza. ubwo muri hanze ngo uravoma mu gakiza. icyo cyiciro nibo benshi hanze hazaba ikirere n'abarozi n'abakunda kubesha kandi bakanabikora. ikigezweho rero aricyo nzabaganiza ubutaha abantu bafite amakuru ko mu gakiza hari ibyishimo bava mu gakiza bagahagarara hanze. bahagarara kanze kandi bakaregutsa umutwe ngo muduhe ibyo mu gakiza kandi bavuye mu gakiza. ni nk'abantu bashobora kubona igihugu bakakigwanya ariko bashaka ibikirimo. eka dakibemo ubona ibikirimo. nibyo urava mu modoka ugashaka kuyitwara uri hanze yayo ntibishoboka. urava mu itorero ugashaka ibyiza biri mu itorero kandi wavuye mu itorero va hanze. umwana w'ikirara byagenze gute yashatse ibiryo binezeza ariko ashaka yataye urugo. umuti ni iki remera ni ukugaruka mu rugo bakakubagira ibyo mu rugo. wishaka ibyo mu gakiza kandi uri hanze y'agakiza. tuzavoma ibyishimo mu mariba y'agakiza. icya gatatu kizakurikiraho rero nutaza mu gakiza abari mu gakiza bazakuvomera ariko ntibazakuvomera neza. bazakuvomera gake nakimuhana kaza imvura igize nabwo se akabone oya bazamuvomera ibivugwa ntibazamuvomera ibisohora. uzi kuguha ibintu umuntu avanyiri nzi abantu bataye umurimo. umuntu ataye umurimo ngo agiye kizabonwa ngo kuvoma ibyishimo kandi uzabivoma mu gakiza. kandi mu gakiza ari mu gukora iby'Imana ishaka. mu gakiza ni mu gukora iby'Imana ishaka. naho ngaho ni mu gukora iby'igusabye. nyemerera duhamagara Imana. icyanyuma wowe wari ufite ibikomere izere ko nubwo ukiri mu bikomere hari aho ugomba kuvoma ibyishimo. hari icyo Uwiteka mufite. hari icyo Uwiteka ateguye ku buzima bwawe. singubwiye ngo nezezwa n'ibikomere nezezwa n'icyo Uwiteka kubikiye kandi aha sinaharenga. niba Uwiteka gufitiye agenda yanditsemo akaba yakwanditse akaba ari we wabyanditse akayibumba akaba yifashe gutya akavuga ngo harimo ibyo nzahamunezero nubwo atari yabiguhaho bakaba bari kuguha inshi ariko Yesu afite icyo akufite. bari kuguha ingumu ariko Yesu hari icyo akubishe. bari kuguha akato ariko Yesu hari icyo agufite. bari kuguha inzara ariko Yesu ntabwo agufitiye inzara. bari kuguha amatiku ariko Yesu ntabwo akubikiye amatiku. hari ibyo akubikiye. nezezwa n'ibyo agufite. kadusenga Imana. data wa twese uri mu ijuru uri Imana yacu bwite. Abisirayeli banejejwe n'agakiza ubazaniye. abantu banteze amatwi kuri uru rugo ari abari mu biro bazaniremo ibyishimo bazanira agakiza. ari abari mu modoka bazanira agakiza. ari abajyamye mu bitaro bazanira agakiza. ingumba yitwa Sara wayizaniye agakiza. Yakobo ari kwiruka wamuzaniye agakiza. Yozefu bari kumuhiga wamuzaniye agakiza. Dawidi ari mu ishyamba wamuzaniye agakiza. Mose ari mu ishyamba aragiye wamuzaniye agakiza. Esiteri ari umunyagano wamuzaniye agakiza. Rusi ari umupfakazi wamuzaniye agakiza. Dawidi ahigwa wamuzaniye agakiza. bamugambaniye wamuzaniye agakiza. Pawulo ari umwe n'inzoka wamuzaniye agakiza. Petero Tabita yapfuye
wamuzaniye agakiza Ezekiya yarugezeho wamuzaniye agakiza ab'Ininewe rubasatiye wabazaniye agakiza uyu mwanya wa none natwe tufukurire iriba Hagari ari kwiruka amaze kujugunya umwana waramubwiye ngo reba hirya abona iriba avoma mw'ibyishimo abiramiza umwana we Eliya ari kwirukanka amaze kumigwa wamweretse iriba arivoma mw'ibyishimo akomeza urugendo uyu mwanya wa none ndagushimiye ko abatwumvise uberetse iriba bavome mw'ibyishimo ereka uyu mudamu havoma ibyishimo ereka uyu mugabo havoma ibyishimo ereka uyu mugore havoma ibyishimo ereka uyu muyobozi havoma ibyishimo ereka uyu mukozi havoma ibyishimo ereka uyu mushumba havoma ibyishimo ereka uyu mucuruzi havoma ibyishimo ereka uyu mushoferi havoma ibyishimo ereka uyu munyeshuri havoma ibyishimo ereka uyu musirikare havoma ibyishimo ereka dogiteri havoma ibyishimo ereka misiyoneri havoma ibyishimo ereka payilote havoma ibyishimo ereka abaprofeti havoma ibyishimo ereka abaririmbyi aho bavoma ibyishimo byambaje nizeye ko unyumvise ugiye kwereka ababyumvishe aho baravoma ibyishimo byambaje nizeye izina ryawe Yesu urakoze amen.